What's up, my people? How are you now? My name is Kabera from Rwanda and here is International Cinema Service. I'm a programmer of Punish. Hello, man. Nel Ngabo ndamwicawe. Nel Ngabo ndamwicawe. Kabera kwara. Man, usiko Nel Ngabo. Twakinye iby'abana. Tugakurana ibintu byose. None kino music yaramujyanye. None yanyiriye. Man, we ndamwicawe. Akose Nel Ngabo. Kira kantu mbwira. Umanuza. Utagira ifite n'uzagafata. Njyewe mfite ifitina, Nason, wasanga ariko ere muri murakoshya. Ariko se, ngufashe, iki nagukorera. Menye unafashe wameno mutwe. Si umutwe gusa, n'amaguru nayaca. Ndetse n'uwo munwa ukoresha uririmba. Ntansuzugura. None se Nel Ngabo, wowe, igorumabano, utera noresa. Ni iki kirema bagaburira, iyo mugiye kujya stage. Ni iki? Wasanga ariyo mpamvu Platini yigende mu yindi rebu ariko uzi ko mubayeho nabi no mu stage mvanye ibyo tubyihorere ibyawe na music nibikureba ariko se tukiri mu cyaro nakubwiye ngo ujye kujya mu mujyi uranga uragenda ubundi tukiri mu cyaro then warundimo urabyibuka nirihe mugati wa urahari ariko se ubundi se niba ideni ryanjye rihari ubundi se ideni ryanjye nzi ko ahantu Kigali uba nahazi ndarisanga ku wuhe murenge nguhe mu Rwanda tubwire Kigali ni ngari nibavuga ngo umurenge wa Kigali ngari bavuga ngo umurenge wa Kigali sibyo none se Nel Ngabo nta kibazo ndabimenya none se niki wabwira abakunzi bawe n'abatari abakunzi bawe ikintu cyiza The guitar ryanjye byake Kijya buzi ryawe kwaka Itara ryawe ni ryake Nta umuntu ukubuza kubyatsa None reka nanjye ngende kwatsa ryanjye Abo ba haters tugomba kubakura Buri muntu cyangwa akamenya ibyiwe ibyo byiza Hola hola my people so guys mwakoze kuri no video ni video change nibo bita Kigali ni Nel Ngabo so guys rero ni ndiye mucyashya umuse kuri platform ziwe ni Nel Ngabo official kuri YouTube mu muremere nimumara kumuremera mute mugaruka kuri Kabera Series ikintu cy'ambere like comment and share so guys rero ikintu kintu mutibagire nimwe subscribe kandi sabu na kubita ku mutuku mugakoreho umurugo gakoraho barabo tuburuta akarije kare all ari ku mukanda muri video yose yose yacu izagiza uzajya mwibona nk'umurabyo so guys rero mukomeze gusharinga si umutwe gusa n'amaguru nayaca ndetse n'uwo munwa ukoresha uririmba uransuzugura njyewe mfite ifitina Nason, wasanga ariko ere muri murakoshya ariko se ngufashe niki nagukorera mbwira